gushoba wemere ko umunyapolitike w'isi iteka ryo siraheri yo bivangaga n'isi byabaga ibindi yo bivanga na politike z'ibihugu z'ibindi bihugu imana bitaga indaya yabitaga basambanye niyo mpamvu usanga ibabwira ngo mwasambanye na Egiputa ngo mwasambanye na Ashuri kubera iki bafashe teokarasi bayivanga na demokarasi bafashe ubuyobozi bw'Imana babuvanga n'ubuyobozi bw'isi Imana rekabona barasambara nta mushobo kwiriye ku munyapolitike mu nzego za leta za zisi oya ahubwo akwiriye guhagara itorero ya Kristo akajya agenda akajyana amakuru muri leta icyo abantu bifuza ko n'abaturage b'igihugu kandi na leta ibyimubwiye yakumva bihuza n'inzira y'agakiza akabishyira itorero ariko ibiza bisopanya n'ijambo ry'Imana bisopanya na doctrine ntago akwiriye kubyakira uko niko itorero rya Kristo ryubatse kuko birivuga ko tutarabisi nabwo twe turabisi hoya kongiye kubasuza shuti bakundwa bene data bavandimwe mwese mukurikirana ijambo ry'Imana muri hirya no hino mu bihugu bitandukanye zacu mwese abakunzi b'ikiganiro sobanukirwa ibyahishuwe nimugira amahoro y'Imana Imana ikomeza kubafasha no kubarindira muri iyi si muri ibi bihe turimo bitoroheye isi igihe cy'indwara ikomeye cyane ibihugu byinshi Imana ibarindire aho muri tukomeje kwiga igitabo cy'ibyahishuwe rero uko mubizi tugeze ku gice cya kabiri cy'ibyahishuwe turi kwiga igice cya kabiri n'icya gatatu twigamo amatorero arindwi kuko ayo matorero arindwi yose abarizwa muri ibyo bice bibiri igice cya kabiri n'icya gatatu kuvuga ngo ni ibice bibiri kugeza ku gice cya gatatu murongo wa 22 aho ni amatorero arindwi abarizwa hanyuma turimo kwiga rero turacyari ku itorero rya mbere rya Efeso Yohana yandikiye aho tukiri cyane gusobanura uburyo ryatangiye ryatangijwe nande kwari turi kubisobanura hanyuma turakomeje rero kugira ngo duse nk'abo dusoza uburyo ryatangiye ubundi twinjire ku ntego yacu cyangwa se unsanganyamatsiko yacu turebe icyo Imana yaritegetse kandi tukivane muri Efeso tukizaneho twebwe abikigiye cyanone twasanze umuntu watangije itorero wa navuga ngo ni missionnaire wa mbere wageze muri Efeso ni Pahoro hanyuma Pahoro twabonye ko yamaze imyaka ibiri ari mu nzu y'umuntu witwa Turano yirirwa ajimaka n'abayuda bamwe baranze kwizera bakajya birirwa batuka inzira ya Yesu imbere y'abantu ahura akagenda arobanura abigishwa bamaze gufatwa n'ijambo ry'Imana akabajyana muri iyo nzu y'umuntu witwa Turano akajya akomeza kubasobanura ijambo ry'Imana ku manywa na nijoro kugeza ubwo bakomeye mu gakiza kugeza ubwo Imana ibiyemeye kugeza ubwo Imana ibasukaho umwuka wera hanyuma ngo ijambo ry'Imana rigira ububasha muri Efeso hanyuma imyaka ibiri imaze kurangira nkuko tubibona mu gice cya 19 cy'ibyakozwe n'umwa umurongo wa 10 hanyuma twasimbuka twajya ku murongo wa 21 batubwira kuko babanje kutubwira ibintu byabaye abantu bihanye abantu bazanye ibitabo bakoreragamo iby'ubukonikoni bwabo byarimo ubucura bwenge by'ubukonikoni bwabo bakabitwika n'abandi bihanye ibintu byabaye habaye umurimo ukomeye cyane hanyuma umurongo wa 21 baratubwira ngo ibyo bishize ubwo ibyo bishize nyine ni uwo murimo bari barimo Pawulo yakoraga na za ntumwa 12 yari yarasengeye zigahabwa umwuka wera noneho baratubanga ibyo bishize Pahura gambirira mu mutima we kunyura Makedoniya no muri Akaya ngo agiye Yerusalemu yibwira ati ningera yo nkwiriye kureba ni Roma naho aho turashaka kureba undi mwaka wa gatatu Pahura yamaze ku Pahura yamaze imyaka itatu kuri uriya murongo wa 10 batubwira ibiri ariko hano bagiye kutwereka undi mwaka yamaze ikaba itatu noneho urumva Pahuro arangije uwo murimo yagambiriye kunyura Makedoniya ngo agiye Yerusalemu kandi avuga ko watekereza ko nagerayo azajya ni Roma ahura ahura na gishyaka yahura na ginyota n'inzara nyinshi yo kuzajya Roma kuko Roma murumva nicyo niyo yari ikomeye ku isi yumva ashaka kuzagira Roma kugira ngo agere hagati noneho aho abantu bari abone uko abwiriza abanyamahanga none wageze mu mujyi mukuru wari uyoboye isi hanyuma umurongo wa 22 baratubwira ngo atuma bamufashaga babiri aribo Timoteyo na Erasto kujya Makedoniya ubwo ubwe asigara muri Efeso amarayo indi minsi ni ukuvuga ngo hano bari babanje kutubwira ko Pahulo yagambiriye kujya Makedoniya
no muri akaya ngagi Yerusalemu agenda i Roma. Ariko bahise batubwira ngo yahise atuma bamufashaga babiri aribo Timoteo na Erasto, bivuge ngo yahise abireka. Impamvu ni iyihe? Nuko mu butumwa yavuze hakijwe abantu benshi. Abasenga gutugirwa mana duhagarariwe na cya kibi twavuze kitwa Arteme. Ikigirwa mana cya Arteme cyagirwa mana twasobanuye ko cyabavuga ko cyamanutse ngo kiva mu ijuru, kikaba cyaratangaga umugisha w'umweru mu mirima w'imyaka, kigatanga imvura, kigatanga umucyo byose. Cyasengwaga n'abanyazi ayo bose, usibye ko hano bagiye kutubwira ko isi yose yagisengaga, ko ise n'ubundi yari itaraturwamo n'abantu benshi cyane, abantu hafi isi yose baragisengaga. Noneho Imana yabwiye Pawulo iramubwira ngo ugiye he? Abantu bakijijwe nibyo bihaniye, ariko hari icyo utarasenyera gikomeye kibihagarariye byose. Bigaragare ko nuramu kuvuye hano bose barongera basubire gusenga ibigirwamana. Noneho umurongo wa 23 byakozwe n'intumwa haratubwira ngo icyo gihe habaho impagarara nyinshi zitewe n'inzira ya Yesu. Umuntu witwaga Demetirio, umucuzi w'ifeza wacuraga mu ifeza ibishushanyo by'urusengero rwa Arteme, akungukira abacuzi be byinshi, ngo nuko abateraniriza hamwe arababwira ati mwabagabo mwe murareba kandi murumva ko muri Efeso wonyine ahubwo muri Aziya hafi ya hose Pahuro uwo yoheje abantu akabahindura ati imana zarimwe n'abantu si imana nyakuri. Arangije kugira ngo abashyushye umutwe mu barwanyi Pahuro, aravuga ngo nukuretse yuko umwuga wacu wajya mu kaga ugahinyurwa, ariko n'urusengero rw'Imana Arteme kazi narwo rwahinyurwa. Kandi iyo abo muri Aziya n'abari mu isi bose basenga yakurwaho icyubahiro cyayo gikomeye. Ngo babyumvishe batyo, umurongo 28, ngo babyumvishe batyo barasakuza bati Arteme y'Abefeso irakomeye. Ukomeje gusoma ubona muri Efeso habaye akaduruvayi kenshi, habaye intambara nyinshi kubera abantu barwaniraga ikigirwamana cyabo cyitwa Arteme, ariko Imana ikomeza kuba hafi ya Pahoro. Noneho uyu mugabo Demetirio niwe warushinzwe gucura ibindi bigirwamana bihagarariwe na kiriya kinini, ubwo yari afite abacuzi benshi barashinze amakampani barema izindi mana abantu basenga zigacuzwa muri Aziya hose, izicuzwe mu mabuye, izicuzwe mu biti, izicuzwe mu mafeza, izicuzwe mu mazahabu. Demetirio n'abacuzi be bandi bose bari bagiye bashinga udukampani, n'ibyo bakoraga byari bibakijije, wari umwuga ukomeye cyane, baremaga imana abantu bose basengaga muri Aziya no mu isi yose. Noneho urumva ko Pawulo yaraje kubakura isahani ku munwa, yaje kubakura ibiryo ku munwa, ngo yateje akaduruvayi gakomeye. Ariko ngo biratubwiye ngo icyo gihe habaye impagarara nyinshi, Pawulo Imana imaze kumubwira ikigirwamana gikuru ngo habaye impagarara. Ariko kuko intego ya Pawulo ari uko abantu bakizwa, aho yahamaze undi mwaka wose ahanganye n'izo ntambara, ariko yarafite imbaraga z'umwuka w'Imana. Uko niko natwe ab'iki gihe abakozi b'Imana twahamagawe n'Imana, dukwiriye guhagurukira umurimo w'Imana, tukemera kurwanira, tukagira ishyaka, tukagira umwete ku buryo twakwemera no gupfira umurimo w'Imana. Nuko Imana idushaka muri ibihe bya none, iradushaka ko tuyikorera mu buryo buri hejuru, uburyo buri hejuru, tugatinyuka. Kuko iyo urebye ubona abakozi b'Imana muri ibi bihe basigaranye ubwoba bwinshi, basigaye batinya kubabarizwa inzira ya Kristo kugira ngo bahamye Yesu neza bimaze gushira. Niyo mpamvu dukeneye umwuka wera nk'uw'Imana yasutse mu ntumwa zayo, nk'uwo yasutse kuri Pawulo, akazenguruka ibihugu byinshi byo mu isi avuga ubutumwa bwiza. Yagiye muri Aziya, ajya muri Aziya ntoya, ajya mu Burayi hose azengurutse avuga ubutumwa bwiza. Natwe Imana ni ikidusaba nk'abantu Imana yahamagaye, kuko bafite umuhamagaro. Hanyuma Pawulo amaze kurangiza uwo mwaka, kugira ngo twihute tubone uko twinjira ku nsanganyamatsiko yacu, amaze kurangiza umwaka, iyo dusubiye mu byakozwe n'intumwa igice cya 20 umurongo wa 17 kugeza ku murongo wa 32, batwereka ko Pawulo yafashe abakuru b'itorero, abapastor, yagiye abasengera hanyuma baha amatorero bayobora. Ariko ngo umwaka ushize yarabahamagaye afata Timoteyo. Timoteyo ni umwana we yarabyaje ubutumwa bwiza, kuko iyo dusomye mu gice cya 14 byakozwe n'umwa Pawulo ageze Lusitira, niho yahuriye na Timoteyo amubyaza ubutumwa bwiza, amubwiza ubutumwa bwiza, Timoteyo yarakizwa. Pawulo yakundaga Timoteyo nk'umwana yamaze kureba umutima we, abona ko afite kwizera nk'ukwe, kandi abona afite intego yo kugeza abantu mu ijuru, abona afite intego yo kudatezuka ku ntego y'agakiza yiyemeje, abona afite intego n'ishyaka ryinshi ryo kubabazwa n'umurimo w'Imana, abona afite intego yo gukizwa neza. Pawulo akunda Timoteyo, niwe mwana we yabyaje ubutumwa bwiza yahoranaga nawe.
none yahise amufata ahafata abakuru b'amatorero muri Efeso, arangije afata Timoteyo amugira umushumba mukuru w'ayo matorero ahagarariye abapasiteri bose, kuba ngo Timoteyo niwe bishop wa mbere. Ubwo tuba tugezeho dusobanura ninde mushumba wa mbere wayoboye itorero rya Efeso mukuru. Umushumba wa mbere mukuru wayoboye itorero rya Efeso ni Timoteyo, niwe bishop, niwe episkopisi, niwe episkopi wa mbere wayoboye itorero ryo muri Efeso, umushumba mukuru. Hanyuma Paulo aha yari arimo arabasezera ariko abasigira n'umushumba. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 20 umurongo wa 14 kugeza 32, hari amagambo yavuze arimo kubasezera yanabakoze ku mutima cyane. Yarababwiye ngo umurongo wa 14 watubwira ngo ari Mileto atumira abakuru b'itorero ryo muri Efeso. Mileto ni ukuvuga ngo ni santere yari yegeranye na Efeso. Ari Mileto atumira abakuru b'itorero ryo muri Efeso, bamaze kuza arababwira ati, ubwanyu muzi uko nabanaga namwe iteka ryose, uhereye umunsi natangiye kujya muri Aziya nkorera umwami, nicisha bugufi cyane kandi ndira nterwa ibingerageza n'inama z'Abayuda. Kandi muzi ko ari nta jambo nikinze kubabwira no kubigishiriza imbere ya rubanda no mu ngo zanyu rumwe rumwe. Nahamirije Abayuda n'Abagiriki kwizera umwami Yesu no kwihana imbere y'Imana. Urone dore ngiye Yerusalemu mboshwe mu mutima, ibizambaho ngeze simbizi keretse ko umwuka wera amamiriza yuko ingwe n'imibabaro bintegererejeyo. Haravanga ariko sinita ku bugingo bwanjye ngo nubwire ko ari ubw'igiciro, kuko nkwiriye kurangiza urugendo rwanjye n'umurimo nahawe n'umwami Yesu ugwamye ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana. None dore nzi yuko mutazongera kumbona bonanyuze mu mwese babwiriza iby'ubwami bw'Imana. Nicyo gituma mbahamiriza yuko uyu munsi amaraso ya bose atandiho, kuko ntikenze mbabwira iby'Imana agambire byose. Ijambo kwikenga ni ukuvuga ngo ntago yigeze agire amakenga yo kuvuga iby'Imana imubwiye byose. Kuvuga ngo iby'Imana amubwiraga byose, yaba ibyamwicisha, yaba ibyamucisha umutwe, yaba ibyatuma abantu bamwanga cyangwa bamukunda, ntago yigeze agira amakenga yo kutabivuga, yarabivuze. Niyo mpamvu yababwiye ngo sinikenze mbabwira iby'Imana yagambiriye byose. Umurongo 28 atangira kubaha inshingano, arababwira ngo mwirinde ubwanyu, murinde n'umukumbi wose umwuka wera yabashyiriye kuba abarinzi, kugira ngo muragire itorero ry'Imana iryo yaguze amaraso yayo. None umurongo 29 yavuze ibintu byaje gusohora muri Efeso. Iri torero nituryinjira muri tutangiye kuryiga tuziga ubu buhanuzi. Pawulo yari afite iyerekwa rireba kure cyane, yaravuze ngo nzi yuko nimara kuvaho amasega ryana azabinjiramo ntababarira umukumbi, ngo kandi muri mwe ubwanyu hazaduka abantu bavugira ibigorame kugira ngo bakurure abigishwa inyuma yabo. Iki kintu cyaje kwaduka muri Efeso tuzabyiga turi kureba abanikorayiti, imirimo y'abanikorayiti, ababigisha b'ibinyoma baje kwaduka kandi bakomotse muri Tore. Pawulo rero yarafite iyerekwa yabirebaga cyane, arangije aravuga ngo nzi yuko nimara kuvaho amasega ryana azabinjiramo ntababarira umukumbi, ngo kandi muri mwe ubwanyu hazaduka abantu bavugira ibigoramye kugira ngo bakurure abigishwa inyuma yabo. Aravuga ngo nuko rero mube maso kandi mwibuke yuko namaze imyaka 3 ndahwema. Aho ni ku 31, murumva ahise agaragaza ko yamaze imyaka 3, ngo kandi mwibuke yuko namaze imyaka 3 ndahwema kumanywa na nijoro gugura umuntu wese muri mwe kandi ndira. Asoza avuga ngo kandi none dore mbaragi Imana n'ijambo ryayo ribasha kubaka no kubahana ibiragwa n'abejejwe bose. Abantu bose bari aho ngo bamugwa mu bitugu baramusoma bararira ngo cyane bababajwe nuko ababwiye ko batazongera kumubona. Hanyuma ahangaha niho Pawulo yasezereye itorero rya Efeso, hanyuma yaramaze kubabwira yuko umwuka wera ari kumuhamiriza mu midugudu yose, ko ingoyi n'imibabaro bimutegerereje hose, hanyuma kandi yagomba kujya i Yerusalemu. Hanyuma rero ni ukuvuga ngo aha Yesu asigaho Timoteyo. Timoteyo ni umushumba mwiza, niyo mpamvu itorero rya Efeso ryakomeje kugira imbaraga, rikomeza kugira ububyutse bwinshi, rikomeza kugira urukundo, rikomeza kugira ukwihangana, rikomeza kugira umuhate, rikomeza kugenzura bitenwa kanatariza ubwo ari abanyabinyoma. Umva, ryakomeje kugira umuhate wo gukorera Imana, ryakomeje kugira urukundo, kuko hasigaye Pawulo wa kabiri Timoteyo. Ukwizera kwa Timoteyo niko kwari kuri muri Pawulo, ishyaka rya Timoteyo niryo ryari muri Pawulo. Ni ukuvuga ngo urukundo Pawulo yakundaga itorero ni narwo Timoteyo yakundaga itorero. Pawulo yasize Timoteyo muri Efeso bituma iri torero rikomeza gufuha mu mwuka, rikomeza kuba ryiza, rikomeza kuryohera ijuru, rikomeza kuryohera isi, abantu bagakizwa.
abantu bagakizwa. Tushaka kuvuga Timoteyo nibuza nk'ibintu bitatu byamurangaga byatumye itorero rikomeza kugira imbaraga. Mbereke umushumba mwiza uyobora itorero rya Kristo ko agomba kuba ameze. Murakoze cyane. Turashaka gusobanura akantu hanyuma twinjire ku nsanganyamatsiko. Navuga ngo nibwo butumwa Imana yahaye itorero rya Efeso, ari nabwo butumwa natwe irimo iraduha: gushaka urukundo rwa mbere. Abakristo bo muri Efeso bari baratakaje urukundo rwa mbere. Urumva uko imyaka yagiye ishira, urukundo rwagiye rushira. Imana rero ubutumwa yabahaye cyangwa Yesu ubutumwa yabahaye yababwiye gushaka kongera kugarura urukundo rwa mbere bahoranye. Murakoze cyane. Imana ikomeze kuba umugisha kandi ikomeze kudufasha twese kugira ngo turusheho gufashwa mu ijambo ry'Imana. Amen. Turakomeje n'ijambo ry'Imana, turacyari gusobanura itorero rya Efeso. Twari tugeze aho dusobanura kuri Timoteyo. Timoteyo umushumba wa mbere, bishop wa mbere, umwepiskopi wa mbere wasigaye, ye Pawulo yasigiye itorero rya Efeso, ari usigara uyobora ariya matorero aho yari yatangije. Twashaka kuvuga kuntu Timoteyo Pawulo yamwizeye, kuko yabonaga ko urukundo akunda itorero ari narwo Pawulo yakundaga, ari na yakundaga itorero. Niyo mpamvu Pawulo ari we yasize ngo asigarane itorero rya Efeso. Kuko iyo dusomye mu rwandiko yamwandikiye Pawulo andikiye Timoteyo rwa mbere, cyo cya mbere murongo wa gatatu, haravuga ngo ugume muri Efeso kuko nakwinginze ubwo najyaga i Makedoniya kwihanangiriza bamwe kutigisha ukundi. Urumva twasanze mu Yakozwe n'umwa igice cya 19 umurongo wa 21 batubwiye ngo ibyo bishize Pawulo agambirira mu mutima we mu kunyura i Makedoniya no muri Akaya ngo agiye Yerusalemu. Urumva hano Pawulo ashaka kujya i Makedoniya, ariko Imana iramubuza amara undi mwaka. Nyuma y'umwaka rero nibwo yasize Timoteyo n'uwundi akora icyo agomba gukora, ajya i Makedoniya, ajya muri Akaya, ajya i Yerusalemu, birangiza agiye i Roma. Kuko yahuye n'intambara nyinshi ageze i Yerusalemu, byabaye ibintu birebire. Bayuda baramufata afungwa y'imyaka ibiri, hanyuma mu kwiregura asaba kujya kujuririra kwa Kayizari Augusto, kuko ariwe wari uri icyo gihe i Roma. Kumba arashaka kujya i Roma kuvuga ubutumwa uko yabishakaga. Pawulo rero yapfuye aguye i Roma, niho yaguye kuko yafunzwe imyaka ibiri, birangiza baba mucira igihanga muri stade yitwa Koreseyo y'i Roma. N'ubiracyahari abantu baracyajya kwibuka abakristo bahaguye kuko ni benshi cyane. Hanyuma Pawulo nk'uko yabwiye itorero rya Efeso, ntiyongeye kugaruka muri Efeso, kuko yababwiye ko umwuka wera ari kumuhamiriza mu midugudu yuko ingwe n'imibabaro bimutegerejeyo. Hanyuma kandi ababwira yuko batazongera kumubona abo yanyuzemo bose, ababwiza iby'ubwami bw'Imana. Uko niko byagenze. Umunsi yavaga muri Efeso, yaragiye ageze i Yerusalemu, haba intambara nyinshi, baramufata afungwa imyaka ibiri mu kwiregura, asaba kujya kujurira kwa Kayizari Augusto i Roma. Aragenda, byarangiye nyine aguye i Roma. Tugaruke gato, urumva ko muri Timoteyo mu rwandiko yamwandikiye baratubwiye ngo ugume muri Efeso nk'uko nakwinginze ubwo najyaga i Makedoniya. Urumva ko umwaka urangiye Pawulo ubundi yagiye i Makedoniya, ariko mbere uko agenda yasize Timoteyo nk'umushumba mukuru w'itorero ryo muri Efeso. Niyihe mpamvu Pawulo yasize Timoteyo mu itorero rya Efeso? Nuko yamubonagamo ubutwari, yamubonagamo umuhamagaro, yamubonagamo ishyaka, yamubonagamo urukundo rwo gukunda itorero. Reka mvuge nibuze ibintu bitatu byarangaga Timoteyo, ari nabyo natwe nk'abashumba b'amatorero, abashumba b'itorero Imana yahaye kuyobora itorero ryayo. Imana yahaye abantu ngo duhagarare imbere yabo tubayobore. Aba bandi bavuga ngo Imana bahaye agatuti guhagarara imbere y'abantu b'Imana yiremeye kugira ngo tuzabashyitse mu ijuru. Hari ibintu bitatu nibuze bigomba kuba bikuriho nk'uko na Timoteyo byabimuriho. Icya mbere cyarangaga Timoteyo, Timoteyo yarangwaga n'urukundo rwinshi rwo gukunda itorero ry'Imana. Timoteyo akundaga itorero ry'Imana mu rugero ruhanitse, nk'uko Pawulo yarikundaga. Pawulo yaciye mu makuba menshi, yaraye imuhengeri, yarakubiswe, yakubiswe inga, yakubiswe inkoni 39, byose uko babisobanura yagiye abisobanura mu Bakorinto, agaragaza uburyo yakubitiwe itorero rya Kristo. Aravuga ariko ibyo ntacyo bimbwiye, kuko njyewe icyo mparanira buri munsi ni uko nifuza kubona itorero rya Kristo rihagaze neza. Nubwo nakubitwa, nubwo naca mu rurimi zite, ariko nifuza kubona itorero rya Kristo rihagaze neza, kugira ngo Kristo anezezwe n'umurimo namukoriye, yuko afite umusaruro w'abantu benshi. Na Timoteyo nuko yari ameze, yagiraga urukundo rwinshi rw'itorero
ry'Imana yahoranaga igishika, yahoraga navuga ngo yahoraga kubise, yahoraga kubise by'itorero, yahoraga babazwa no kubona itorero ripfapfana. Ibyo ni ibise by'umubabano yahoragaho, yahoraga aramukwa itorero buri munsi, ntabwo yatezukaga ku muhamagaro we. Icya mbere cyangwa Timoteyo yari afite urukundo, yakundaga itorero, yakundaga abantu Imana yaremye, ariko byagera ku itorero kaba ibindi. Icya kabiri ni iki? Pahuro Timoteyo yagirangwaga n'amarira, yari umunyamarira menshi. Amarira ushobora kumbaza ngo aya marira se ni ayiki? Ese kurira ni byiza? Yes, kurira ariko biterwa no kurira uko ariko, kuko hari abarira barizwa n'ubundi n'ibibi. Timoteyo yarangwaga n'amarira iteka ryose, yahoraga ari itoro ry'Imana. Iyo yabonaga abari mu kurimbuka byaramubabazaga, iyo yabonaga bakora ibyaha mu itoro byaramubabazaga, iyo yabonaga bananirwa gukizwa byaramubabazaga, iyo yabonaga bakene mu itorero byaramubabazaga, iyo yabonaga bashonje mu itorero byaramubabazaga, iyo yabonaga bambaye ubusa mu itorero byaramubabazaga. Yahoranaga amarira menshi arizwa n'itorero rya Kristo. Icya gatatu cyangwa Timoteyo ni iki? Timoteyo yari afite kwizera gukomeye. Mbega kwizera kwe kwamuheshaga kuvuga ubutumwa bwiza atagira inko, atagira ubwoba. N'itorero yasigaranye riyoboye, yari afite kwizera ku buryo abakristo bose yari ayoboye, itorero yari ayoboye ryo muri Efeso, uko kwizera kubahayo barakugira, barazamuka mu gukorera Imana, barazamuka mu gukizwa. Ntibigeze baterwa ubwoba n'amakuba menshi bacagamo. Bitewe n'iki? Kwizera kwari muri Timoteyo kwagiye no mu itorero yayoboraga. Umushumba wese uyoboye itorero rya Kristo, uyoboye ufite itorero ayoboye, ibi bintu bitatu agomba kuba bifite. Kuko kuba atabifite, kuyobora itorero ni nko gufata umuntu utazi imodoka ukamuha bisi, ukamuha basi ngo natwara abagenzi. Uriya nubwo yagerageza ariko ashobora kugenda akaboreka mu kirombe cyangwa mu manga, iyo ngiyo bakagenda bose bagapfa bagashira. Uwo ni umushumba, uwo muntu asa n'umushumba udafite ibi bintu bitatu. Icya mbere, umushumba uyoboye itorero rya Kristo agomba kuba afite kwizera muri we gukomeye, agomba kuba afite kwizera kutanyeganyizwa n'amakuba yari yose, agomba kuba afite kwizera kutanyeganyizwa n'intambara aterwa n'itorero ayoboye, agomba kuba afite kwizera kutanyeganyizwa n'intambara ziturutse mu nzego z'ubuyobozi bwa leta bwigenga, mu nzego za politiki, ku buryo zitaza ngo zimunyeganyeze. Niyo mpamvu Yesu yavuze ijambo rikomeye mu butumwa bwanditswe na Yohana igice cya 10 uhereye ku murongo wa 9, ariko nushe kuza ari ku murongo wa 2, ariko hari ijambo Yesu yavuze ni ngerembo ry'inama ngo abampanjije bose barabajura n'abanyazi, ngo nyamara intama ntizabumviye. Hari umurongo wagize aravuga ngo nige mungeri mwiza, umungeri mwiza apfira intama ze. Ubundi umungeri mwiza, umushumba mwiza yemera no gupfira intama ayoboye, yemeye no kujya kuzivuganira muri leta, kandi akagira akazivuganira azizanira iby'amahoro, atazizanira ibiryanduza, ibyanduza itorero rya Kristo ngo abe umunyapolitike w'isi. Nta mushumba wemere kuba umunyapolitike w'isi. Iteka ryose Isirayeli iyo bivangaga n'isi byabaga ibindi, iyo bivanga na politike z'ibindi bihugu Imana yabitaga indaya, yabitaga abasambanyi. Niyo mpamvu wasanga ibabwira ngo mwasambanye na Egiputa, ngo mwasambanye na Ashuri. Kubera iki? Bafashe teokarasi bayivanga na demokarasi, bafashe ubuyobozi bw'Imana babuvanga n'ubuyobozi bw'isi. Imana reka abona barasambana. Nta mushumba ukwiriye kuba umunyapolitike mu nzego za leta z'isi, oya, ahubwo akwiriye guhagarara itorero rya Kristo akajya agenda akajyana amakuru muri leta, icyo abantu bifuza ko ni abaturage b'igihugu, kandi na leta ibyimubwiye yakumva bihuza n'inzira y'agakiza akabishyira itorero. Ariko ibiza bisopanya n'ijambo ry'Imana, bisopanya na doctrine, ntabwo akwiriye kubyakira. Uko niko itorero rya Kristo ryubatse, kuko birivuga ko tutari ab'isi, nabwo twe turi ab'isi, hoya. Icya kabiri, umushumba wese ufite itorero ayoboye
kigomba kumana agomba kurangwa n'urukundo rwinshi, agomba gukunda itoro rya Kristo, agomba gukunda abantu b'Imana. Urukundo ruzatuma yihanganira abantu bose ayoboye, kuko biravuga ngo urukundo rutwikira ibyaha byinshi. Amakosa bazakura azayihanganira. Hari abashumba usanga bayihutira guhagarika abantu ngo barabatinze, ngo batinze ku igaburo ryera. Ntabwo Yesu ari kwera ameze, ntabwo yihutiraga gutenga, ntigeze, nta n'uwigeze atenga. Yari yuzuye imbabazi nyinshi. Yesu yaraze guhendahenda umukristo, yaraze kumukuyakuya, yaraze kumuca hirya kugeza ubwo amugaruye kandi akaba intama nziza. Hari abandi bihutira ngo gutenga, ngo gushyira uyu muntu inyuma y'itore, ngo nazanye kujya ku igaburo ryera. Oya, ntabwo icyo nicyo gikwiriye cyane. Igikwiriye ni ugukurikirana uriya muntu tukamuba hafi, tukamusengera, tukamugisha ijambo ry'Imana. Hahandi ageze aba mubi, niho akwiriye kwegerwa n'abantu b'abakristo, niho akwiriye kwegerwa n'umushumba we. Niba utarigeze umwegera na rimwe mu bindi bihe byose yakoreraga Imana, aho ageze ananiwe mu ntege nkeya, niho akwiriye kwegerwa kurenza ikindi gihe cyose, agafashwa cyane. Kuko umurwayi niwe ukenera muganga, aho umuntu utarwaye ntakenera muganga. None ageze ahananiwe, niho umutaye, niho umuretse. Abakristo niho mumujugunye, muramureka. Ubwo se ubushumba bwaba buri hehe? Umwongere mwiza apfira intama ze. Icya kabiri kiranga umushumba mwiza, kandi umushumba wese agomba kugira, nuko agomba kurangwa n'urukundo. Agakunda itoro rya Kristo, agakunda abantu b'Imana, agakunda abo Yesu yapfiriye, yameneye amaraso. Icya gatatu kigomba kumuranga, nuko agomba kurangwa n'amarira. Amarira! Timoteyo yahuragarizwa n'umurimo w'Imana, yahuranaga amarira mu maso ye, hahuragamo agahinda n'amadameshi. Arizwa n'abarimbuka, arizwa n'abasubira inyuma, arizwa n'abahuye n'imibabaro myinshi. Yahuranaga amarira mu maso ye. Aha nimaze kuvuga ni aho ushobora kuvuga ngo se kurira ni byiza. Ni byiza, muzareba umwana wese uvutse kugira ngo bamenye ko ari muzima, nuko agomba kurira. Atarize ubwo nta buzima bafite. Iyo atarize nta buzima bafite, ariko yarize nibwo bamenye ko ari muzima. Kandi yatarize hari igihe bamukubita udushyi cyangwa bakamutera utuntu tw'udushinge. Ubwo niba utarira nawe, hari urushinge uzaterwa kugira ngo Imana ibone kurizwa n'umurimo w'Imana. Niba utarizwa n'umurimo w'Imana ngo ubabazwe n'abarimbuka, hari urushyi uzakubitwa kugira ngo Imana irebe koko mu by'ukuri ubabazwa n'umurimo w'Imana. Umushumba mwiza agomba kurangwa n'amarira, arizwa n'umurimo w'Imana. Pawulo ibyo bintu bitatu tuvuze yabimwandikiye mu rwandiko rwa kabiri, Pawulo yandikiye Timoteyo igice cya mbere umurongo wa gatatu kugeza ku murongo wa karindwi. Yaramubwiye ngo Imana nkorera nkurikije ba sogokuruza, mfite umutima utancira urubanza, niyo shimira yuko nkwibuka ubudasiba uko nsize ku manywa na nijoro. Nibuka amarira yawe ngakumbura kukureba ngo nuzuye umunezero. Nuvuga ngo Pawulo yahoraga yibuka amarira ya Timoteyo, kwa kundi Timoteyo yazwaga ari umurimo w'Imana, bigatuma Pawulo aharamukumbura akavuga ati icyangezaho umwana wanjye ari Timoteyo, nibutse kunezwaga n'umurimo w'Imana. Reka mazeho umushumba nkurikiranye muri iyi minsi, mbese uramutse uvuye aho uyoboye, abantu bakwibukira kuki? Bakwibukira kuko wabasuraga, bakwibukira kuko wabafashaga, bakwibukira kuko warizwaga na wasenganaga nabo ukarizwa n'abarimbuka, bakwibukira kuko wababararanaga nabo, nkuko bivuga ngo tubabarane n'abababara, twishimane n'abishima. Bakwibukira kuko wajya ujya mu mibabaro barimo ukajya kubafasha umubabaro. Bakwibukira kuwuhe murimo mwiza wakoze. Pawulo we ngo yibukaga amarira ya Timoteyo, akiko kunerezwaga n'umurimo w'Imana, akarizwa n'abarimbuka. Ngo Pawulo akumva agize urukumbuzi rwinshi. Icya kabiri aramubwira ngo kuko nibutse kwizera kutaryarya kwabanje kuba mu nyoko kururo y'isi no muri nyoko onika, ngo kandi nzi neza yuko kukurimo nawe. Urumva Timoteyo yari afite kwizera gukomeye, akomora muri nyirakuru hamwe na nyina. Hanyuma arangije amubwira ngo niki gituma nkwibutsa gusesa impano y'Imana ikurimo ngo yake iyo waheshejwe no kurambikwaho ibiganza byanjye. Aramubwira ngo kuko Imana itaduhaye umwuka w'ubwoba, ahubwo yaduhaye umwuka w'urukundo no kwizera ngo no kwirinda. Ni ukuvuga ngo Timoteyo, ibyo bintu tutubye bimuriho dusomye muhariya, umushumba mwiza agomba kuba yujuje ibyo bintu. Bene data, mushumba mwiza Imana ahamagaye, rizwa n'umurimo w'Imana. Reba isi ukuntu iri gukora ibyaha, reba ibyaha byuzuye mu isi. Ibi byose birimo kutujyaho n'iz'indwara z'ibyorezo, nabyo tuzabyinjiramo, kuko hari abantu n'uyu munsi bataramenya inkomoko y'indwara. Ariko niyo dusubiye biratubona ko igihe cyose abantu basubiraga inyuma no muri Isiraheli, hari ibyago bitatu Imana yatezaga isi cyangwa yatezaga Abisiraheli. Icya mbere yabatezaga mugiga, indwara, icyorezo cy'indwara, ibyorezo by'indwara. Icya kabiri cyangwa ikabateza intambara.
ugasanga amahanga yandaje gukubita Isiraheli arabirukanye yitabatezaga intambara hari igihe yabatezaga inzara ibi byago bitatu Imana kuda guteza Isiraheli igihe babaga basoye inyuma bitewe n'uko bivanze n'andi mahanga bakora ibyaha nago rero iyi ndwara yapfuye kuza gusa ni ibibi birimo kuzura mu isi yo mubonaho ubutinganyi bwemerwa ku isi amadini amwe akabisinyira abayobozi bamwe amadini bagasinyira ubutinganyi abagabo ngo bendane n'abagore bendane iyo mubona uburenganzira ngo bw'ikiremwa muntu ukora ibintu nk'ibyo ngo uburenganzira bw'ikiremwa muntu iyo mubona umwana agezaho abikira ruko ishakiye ngo ntago umubyeyi yemere gucyaha umwana we bigatuma abana bakura ari ibirara batigeze bahura n'umuco wa kibyeyi kandi umuco wa kibyeyi Imana igaragaza ko umwana wese agomba gutozwa umuco n'umubyeyi we mwibaza hari ibibi byinshi byinjiye mu isi jyewe sho ubundi nasengeye umuntu mu itorero rimwe niwe njye kubabwira Imana yamishuriye neza iramunyereka inyereka kandi umutinganyi kuko ndamubaza namubwira nti uri umutinganyi ko Imana imbwiye ko umutinganyi arambwira ngo nukuri niko kazi nkora kandi ni umukristo ujya kwigabura urya hamwe n'abandi icyambabaje nuko iryo torero urebye ukuntu hahinda n'ukuntu baba babeshya ngo hari umwuka wera ngo barahanura ngo barerekwa ugasanga nibyo bihari nta jambo ry'Imana rihani nibyo biberamo gusanga ubuhanuzi ngo niyerekwa ngo nibitangaza noneho kugeza ubwo n'abatinganyi baza bakajya basanya n'igaburo ryera ugusubwo ni umwuka wera uhari ntabwo ari umwuka umwuka iteka ryose ahishura icyaha ahishura ikibi cyinjiye mu itorero uwo muntu yarambwiye ati niko kazi nkora ni umutinganyi yari umuhungu mwiza w'umusore mwiza arambwiye ati nsengera kuko njye ndi umutinganyi ariko uhereye uyu munsi ndashaka gukizwa kuko nifuza kuzajya mu ijuru numva ufashe icyemezo cyo ngiye gukizwa murupfa niba tugeze aho tugira abakristo baba batinganyi dusengana aho Imana itateza ibyago mu isi ni hehe hanyuma twa turimo gusobanura ukuntu umushumba mwiza hari ibintu bimuranga ibitatu twavuze ibintu bitatu urukundo kwizera hamwe n'amarira kurizwa n'umurimo w'Imana kuko Timoteyo yari ameze niyo mpamvu rero itorero rya Efeso ryagize urukundo rigira kwihangana kuko ibyo bintu turabisanga Imana Yesu yarabibwiye itorero Yohana ryandikira yarambwiye ngo nzi imirimo yawe no kwihangana kwawe n'umuhati wawe kandi nzi ko utabasha kwihanganira abanyangeso mbi urumva ko bya bintu byari bibarimo Imana ibahe umugisha tugiye gutangira kwiga itorero rya Efeso neza nimwe mwaduhamagaraho 0788 2632 38 murakoze cyane.